mare mwana wanje baranyishe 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 bodi we baranyishe mama bigenze gute mama bigenze gute na makabungu na kumfata ngabungu mama bigenze gute ngabungu na kumfata baranyishe mwana wanje we mama ndabanda bikose ngesuko ndabanda bikose iriya mbaye ngumugore mwana we baranyishe mama turisi na kumfata ngabungu fata ngabungu baraka mubretse gatuma Nizo noche zose nako zifata mwana wanje wendeka. Ayi wende. Mama, tuzagatu. Tuzagatu. Ndiye mubwire ko ubu nguye uyu munsi. Nibwo ngiye gufata umwanzuro. Ntabwo nzongera kubona nura mugore we mu rugo. Tuza ndaje ndaguhorera. Umva rero mwana wanje. Singiye kubeshya ibyo nkubwira kandi ubimeho ubifate ukuri aho kugira ngo nzagwe mu rugo rwa wanga mama rero nshakira itike nisubirira iwanjye mu giturage ntacyo hari hambaye mu cyaro mama tuza ndafunitse none tuza mama ndakabye subira ndaguhorera ndaguhorera tuza umva nturenga ngo washyanwe nikaribu se ni wowe umeze neza komera cyane komera amakuru neza ugacara ubwiza se wabaye iki muri iyi nzu Eu não sei. Sabe que agora eu tô com watch. Muito com uma. Eu tô com watch. Ite cyo cyose abamazi cyangwa dress. Icyo washya mu cyose abamazi cyangwa icyayi cyangwa twese nta baraga afite nta kibazo. Ntumva. Ntumva. Ite kabereye. Kunda naga fukubika neza naga fuku. Ngomba gusashira mu gakya kuri katagaragara. Kirimo amazi. Ibishyiremo ni baraka jogiye kumuha umuhe kandi bintu bigende neza. Noneho. Eu não sei. Tabizi neza imitungo muzayegukana pe umva kubikora neza kandi ukabibika ku buryo nta muntu uzabibona ndagiye rero ndi kwihuta atagira ikintu cyiza ni ukuri ko Imana nzakutura sibyo umva ndaje mbikore ubundi gahunda yanjye nimara kugera nzakwitura cyane sibyo ndagenda amafaranga yo yanyereza kuri mu nta kibazo urakoze cyane uramutse wibeshye ugatera intambwe imwe nahita nkwica turumvikana hejuru ibyo mwankoreye none mugezeho nawe kumvunira umubyeyi uteye iya mbere ya kabiri nahita nkwica cyangwa se nkakugira kuri polisi turumvikana dore ngo ukaririza wankunguzi we ariko buretse ibyo ndaje mbikemure Thank you.
Umbabarira natinze kuza kureba. Shawa atinze cyane. Umwe twageze akazi kenshi ariko nakuzirikanaga. Niyo mpamvu rongeze hano ninze. Numva gashaka kukureba tukaganira ho gato ubundi nkahita nkanajya kurunyuka. Oya nta kibazo, cyangwa umenye ko waje kundeba. Okay. Ako ni kumva sana ufite umunaniro byataye. Ufite amazi yo kunywa ngo umenywe? Amazi? Usanga amazi yabura muri uru rugo. Narengeze ngo. Gashyira inganza ngo amazi umenye ko umwana ari ngombwa no kumva ujya kurunyuka. Sawa ndaje ntegereza gato. Uranda mina rimfuye. Yesu yamazemo. Ndumva ngiye turi kunyica cyatare. Yego. Ariko none mbese neza. Mbese neza ndumva nakibaza. Nakibaza. Nakushiri. Wana ni wacyane. Umva se bitutse. Sheri. Sheri. Umeze neza. Umeze neza shiriye. Ndiye kumuprofita. Ubwo afite ibitotsi. Ubundi gahunda yandice. Sheri. Ngwino tujye kuryama. Ngwino umwerekane ubyama uruhuke. Sheri. Kanguka. Ngwino umwerekane ubyama uruhuke. Sheri. Tani bite se? Neza Juri. Umeze neza? Tumeze neza nta kibazo. Sha se ko nabashakaga. Sha natwe turi hano hafi ariko njye nayivuye. Oh, ni na byiza uko muri kumwe. Hari ikibazo cy'umuvandimwe wanjye nashaka ko tuganiraho mukamfashe. Ndumva rero twahurira mu rugo mu minota mikeya tukavugana. Je mura hansanga ndabamari nubwo aka kanya sima ariko mu kanya ndabamari. Nta kibazo reka tubanyarukire nubwo mbona akavura gatangiye kugwa. Okay, murakoze cyane. Okay, reka tubanyarukire tuze turi. Sawa. So.